Baca umugani mu Kinyarwanda ngo umugabo utisuyeho, umugabo nyamugabo asaba imbabazi, kandi umugabo nyabwo bubyara ububwa. Gasubiremo ako kantu. Bubyara ububwa. Turashize noneho. Si ibyo se? Umva ko umuntu azasaza imyaka 53, ndi mu myicungo. Uretse gatoya, Manibu, ntuzongere kubwira umuntu ngo akwinginge kugira ngo unzane. Ujye uzana kuko ubonamo umumaro w'umuhungu wawe, nutawumbaramo nunzane. Iyi ngo usigaye ushyikira. Ngende. Business yawe amabyi. Amabyi. Uri amabyi. Njye ntabwo nayahagarika, iyi ni business y'umuntu. Kuki usomye? Ko kwirwanira. Kandi ujya amagambo hasi, amabyi ni wowe, njye sinzagutinya. Ntabwo wansanze kuri extra. Nawe uri amabyi. Ntabwo wansanze kuri extra yawe amabyi. Nazo uyikora hagiye cyo nawe. Nibwo ubona agaciro kako. Njyewe dusabe niwe wanyinya. Yaka, none se tukureke uvuge, tuceceke twese? Nose Nzovu, hari umuntu ufite Kandi umenye ngo turi mu kazi, we are not playing. Nawe nimba kakunaniye, toka, uri kumva? Nanjye ndagiye koresha. Mwiriwe, Nzovu. Mwiriwe, mwiriwe. Mwiriwe. Mwiriwe, mwiriwe. Mwiriwe. Mwiriwe, Nzovu. Mama, ibiryo byanjye bigiye we, bigiye. Biriye we, biriye we, biriye. Nibwo ubona agaciro kako. Njyewe dusabe niwe wanyinya. Yaka, none se tukureke uvuge, tuceceke twese? Nose Nzovu, hari umuntu ufite Kandi umenye ngo turi mu kazi, we are not playing. Nawe nimba kakunaniye, toka, uri kumva? Nanjye ndagiye koresha. None se ubwo ngubwo wajya ugura imyenda nawe ukaba umustiliste? Mwese munambaye nabi. Iyi nkweto igura angahe? Bayita niyo balance. Fata cya kibande cya Noheli, ikigura angahe? Ahubwo wenda ushobora kuba utaberwa, ariko nawe uba wambaye. Mwese ubu iyi pantaro igura angahe? Tujye tuvugisha ukuri. Njye Nka 60. Sinjye nambara itise, itise ntabwo nayambara njyewe, sibyo? Ahubwo Nzovu, ni uko wenda utaberwa, ariko gusa uba wambaye neza. Mwese iyi myenda ihagaze Wambaye angahe? New Balance. Baturebe inkweto, imyenda igura angahe? Ikigoryi ni kigufi ko kiba kigufi iyo kiri ku iposita. Bajya baca umugani ngo umanika agati wakamanuka ukicara. Umva Nzovu, ntabwo wamusamuza. Ni ukuri ko Imana niyo abagabo bashira kuri ino si. Agwaye 100,000. Nasigarana na Nzovu. Agwaye 100,000. Kuriya kamwana se wowe wamusamuza? Oya, mwese muri bamwe, uzariya kari Nzovu. Duhe ibiryo byacu hano. Maze Nzovu, ubu bibaye ngombwa ko ujya ku isoko ubu ngubu, bakakubwira ngo barashaka impyiko zawe, impyiko zawe wowe umuntu wazimuha wizeye Kuzishyira he? umuhaye imari? Kitajya kuzigaburira inkoko. Oya, impyiko zanjye naza abantu bagufiya bareba, ntabwo zabakwira. Mwiriwe, Nzovu. Mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe. Mwiriwe. Mwiriwe, mwiriwe. Mwiriwe. Mwiriwe, Nzovu. Mama, ibiryo byanjye bigiye we, bigiye. Biriye we, biriye we, biriye. Maze Nzovu, ubu bibaye ngombwa ko ujya ku isoko ubu ngubu, bakakubwira ngo barashaka impyiko zawe, impyiko zawe wowe umuntu wazimuha wizeye kuzishyira he? umuhaye imari? Kitajya kuzigaburira inkoko. Oya, impyiko zanjye naza abantu bagufiya bareba, ntabwo zabakwira.